reka twongere tubasuhuze kandi tubifurize umugoroba mwiza mwese bakurikiye BTN TV, by'umwihariko tubonereho akanya ko kubaha ikaze mu kiganiro cyacu, ikiganiro ukuri kuriho. Mumaze kukimenyera ko ari ikiganiro duhuriramo tukagenda twungurana ibitekerezo, tugahana inama, by'umwihariko tukagenda tugaruka ku mibereho yacu mu muryango. Iyo tuvuze umuryango, waba umuryango muto, n'umuryango urimo umugore n'umugabo, aba babyeyi ndetse n'abana babo, umuryango urimo abashyitsi n'ibindi nk'ibyo, tukagaruka ku mibereho n'imibanire, aho tuvuga tuti hari ibyo twakosora, hari ibyo twashyira mu murongo kugira ngo turusheho kubaho mu buryo bunoze kandi bunogeye abantu, ndetse ntitubura no kugaruka no ku muco wacu. Nawo burya ni ikintu gikomeye tuba dukwiye kuzirikana, kuko agahugu katagira umuco karacika. Naho rero tugenda tugaruka tukaganira namwe, tukanareba n'uburyo dusesengura insanganyamatsiko zose cyangwa nyinshi zifite aho zihuriye n'ibyo twavuze. Ni ikiganiro tugenda dusesengura ariko tunasangira, tugaha umuntu wese muri mwebwe umwanya kugira ngo nawe aduhe igitekerezo. Nkuko bisanzwe rero ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kiyobowe nanjye ni Jean de Dieu Byukusenge, ariko dufite abashyitsi, abatumirwa bacu uyu munsi bakaba ari abasesenguzi tuza kuganira ku buzima bukomeye bw'umuntu wese cyangwa se umuntu wese yatekerezaho mu muryango kandi bukenewe. Iburyo bwanjye rero hakaba hari umugabo ukiri muto ariko utari umushyitsi muri iki kiganiro, ni Ndayisaba Epimaki. Numugabo nkuko nari mbivuze, bisigaye birangora guhita nkwita umugabo kuko ubijemo vuba. Ariko rero atangira basuhuza hanyuma tumwakire. Ndabasuhuje mwese abadutureba kandi baduteze amatwi, kandi nishimiye kubana namwe muri kino kiganiro. Ntabwo ari ubwa mbere rero tubanye na Ndayisaba Epimaki. Ubwo mubireba murabona ko iruhande rwe hari gitari ajya agira atya akayikoraho nawe akabashimisha, kandi twagiye tubana mu biganiro bitandukanye aho twagiye dusesengura ubuzima bw'umunyarwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ibumoso ndi hamwe n'undi muntu nawe utoroshye na gato, akaba yitwa Karangwa François Saveri, akaba ari umuyobozi mu ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda, umuryango cyangwa ihuriro aza gusobanura neza. Namwe tubahaye ikaze. Murakoze cyane. N'ubwa mbere mubaye natwe muri iki kiganiro, ariko ni ikiganiro tuzi ko muza kumva uburyohe bwacyo. Yego, murakoze. N'ubwa mbere mushobora gusuhuza rero abantu badukurikiye. Abakurikiye televiziyo ndabasuhuje. Mukomere cyane, ndanezerewe ko n'ubwa mbere ngeze hano ndi umushyitsi, nkaba nishimiye kuza muri iki kiganiro tuza kuganira byinshi bifitiye akamaro. Yego, ntabwo dutinda gutangira kubera ko umuntu yaravuze ngo igihe n'amafaranga, ariko buriya amafaranga ni yakunzwe cyane ko hahise ni ukuvuga ko igihe gihenze. Igihe kirahenze. Yego, igihe kirahenze rero. Ubundi uyu mwanya uretse amazina yanyu bwite mwavuze, kandi ntabwo nza gushidikanya kuvuga ngo arubatse n'umugabo wubatse, tuba tubaye nkaho ndi wavuze ngo wabajije ngo wese ngo padiri ngo ni umugatolika. Mwiyumvemo ikaze rero. Hanyuma umuryango muhagarariye witwa ngo iki, uteye ute? Urakoze cyane. Nkuko mwatangiye mubivuga, ndi hano mpagarariye umuryango witwa UPHRS mu magambo y'icyongereza, cyangwa se impine y'igifaransa UPHRS. Iyo ni umbrella cyangwa se urugaga ruhuza imiryango y'abantu bafite ubumuga. N'umuryango washinzwe muri 2006, ukaba ari umuryango ukorera hariya ku Kimihurura. Dukorana n'imiryango igiye itandukanye y'abantu bafite ubumuga, ariyo miryango yitwa abanyamuryango ba UPHRS. Dukora hanini muri domaine nagenekereza zigera muri 3. Ya mbere ni domaine ijyanye no kurwanya virusi itera sida mu bantu bafite ubumuga. Ya kabiri ni domaine ya twita promotion de la santé cyangwa se guteza imbere ubuzima. Hanyuma ya gatatu ni program tugira yitwa employability, ugenekereje n'uburyo bwo kwigisha abantu uburyo bw'imyuga ugahita bihinduramo uburyo bw'akazi, yaba yikoresha cyangwa se yabakorera abandi. Hama muri component ijyanye n'ubuzima tukagira imishinga igiye itandukanye ikora ku buzima bw'imyororokere, ikora ku byitwa wash cyangwa se amazi isuku n'isukura, ikora ku bijyanye no kongera ubushobozi services zo kwa muganga kugira ngo zihe service abantu bafite ubumuga. So muri make IPHRS nicyo bivuga. Kubatazaho dukorera Kimihurura iruhande rwa Simerwa, niho biro yacu, ariko tukagira n'izindi
biro nibura imwe muri buri ntara guhuza ibikorwa dukorera mu ntara, kuko ibikorwa byinshi dukora bikorerwa kuri community, bikorerwa abantu bafite ubumuga baba bari muri community aho batuye. Yego, hanyuma ngaruke kuri Epimake. Epimake abantu benshi dukunda kwakira hanga ntabwo baba bambaye amadarubindi. Umuntu ukubonye bwa mbere abenshi barakuzi, abakunda iki kiganiro nzi ko bakuzi, ariko tumubwire ko Epimake ari umuntu ufite uhe mwihariko. Epimake afite umwihariko yo kuba nyine atabona nawe, ariko akaba ari n'umuhanzi nyarwanda, kandi akaba n'umuririmbyi. Uwabyo wese ahita yumva ko uyu munsi turi buvuge ku buzima bw'umuntu ufite ubumuga muri rusange. Insanganyamatsiko rero tugiye gusesengura uyu munsi yatumye dutumira aba bagabo bombi iravuga ngo umuntu ufite ubumuga ahawe ibikenewe yakora ibirenze ko tubyumva. Nicyo tugiye kuganiraho rero muri uyu mwanya. Reka duherere kuri Bwana Karangwa. Iyo bavuze umuntu ufite ubumuga, abari mu Rwanda sinekeza ko afite umwihariko, no mu bindi bihugu niko bimeze. Abantu bafite ubumuga buriya bari mu biciro nka bingahe byaba ari bihe? Urakoze cyane, ngira ngo mbere yo gusubiza icyo ngicyo ni byiza ko abantu babanza kumva ubumuga ni iki. Ubundi mu mvugo nziza kugira ngo abantu bumve neza icyo ari cyo, ubumuga ni uko umuntu afite ubumuga ubu ngubu tubona kongeraho imbogamizi zitarakurwaho. Kuko iyo umuntu yamaze gukuraho imbogamizi ku bumuga, umuntu ntabwo abasha kumva neza ubumuga, usigara nkaho nta bumuga ufite. Urugero, umunsi niba nambaye orthèse nambaye ushobora gutwara imodoka nta kibazo, kubera ko ya mbogamizi yavuyeho. Ndagira ngo abantu babanze bumve neza ubumuga ni iki. Hanyuma rero ngarutse ku kibazo muvuze ubumuga mu magambo makeya yoroshye avunaguye. Icyo twita ubumuga ni ubumuga abantu babonesha amaso. Ariko kugira ngo none ubumuga bubashe kuba ubumuga, ni uko umuntu aba ahura n'imbogamizi. Ni ukuvuga ngo umuntu afite icyo abantu babona nk'ubumuga, hanyuma imbogamizi zigakurwaho, nta bumuga bugaragara. Ndaguha urugero, uyu munsi niba twari turi ahangaha kuri televiziyo, umuntu ukurikiye iriya televiziyo akaba afite ubumuga bwo kutumva, ntabwo ariho abona ibyo turiho tuganira, kuko ntabwo abyumva, cyangwa arabibona gusa ariko ntabwo aza kubyumva, akabibona ari igice. Ariko noneho iyo haba hariho ubusemuzi bw'ururimi rw'amarenga, yakaba yariho areba akabona Karangwa iminwa iriho iranyeganyega, ariko noneho n'ubusemuzi bw'ururimi rw'amarenga ruramubwira ibyo abasha kumva. Ngira ngo nicyo nshaka kuvuga. Ni ukuvuga ngo abantu bamubona yitwa ko afite ubumuga bwo kutavuga no kutumva, ariko ntibimubuza kureba televiziyo. Ariko nibimubuza kureba televiziyo, bibaye byiza no kuri televiziyo yaba inariho ubusemuzi bw'ururimi rw'amarenga, turaza kubisoza kugira ngo buri muntu wese ajye mu rurimi yumva, nk'uko umushinwa uriho ureba BTN ubu atumva icyo ndi mvuga. Ngira ngo urabyumva. Nabyumvise. Ngarutse ku kibazo warumbajije rero, cyiza kibaza ngo ese ibyiciro by'ubumuga ni bingahe nibihe. Kugeza ubu amategeko mu Rwanda, ibihugu bigenda bigira uko bidefinisa cyangwa uko bidetermina, uko bishyiraho ibyiciro by'abantu bafite ubumuga. Mu Rwanda twashyizeho ibyiciro 5. Icyiciro cya mbere ni abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Yego, kugira ngo abo ngabo urabazi benshi. Icyiciro cya kabiri ni abantu bafite ubumuga bwo kutabona. Urugero rwiza kabaka iburyo bwawe, ntabwo nkaba kabanda mureba. Icyiciro cya gatatu ni abantu bafite ubumuga bwo mu mutwe. Ni ukuvuga ngo ni abantu bafite ubumuga bwo mu mutwe bugiye butandukanye. Icyiciro cya kane ni abantu bafite ubumuga bw'ingingo, ngira ngo wabonye uko ngenda, n'abandi bameze nkanjye. Hanyuma hakaza ikindi cyiciro cya gatanu tukita ngo ubundi bumuga. Ubwo ni abandi bantu bose ubona, ni abafite ubumuga bw'uruhu albinos, ni abafite ubumuga bw'umugongo, cyo bita inyonjo mu Kinyarwanda. Yego, ni abantu bafite ubumuga bw'ubugufi budasanzwe cyangwa bukabije, kugira ngo urabazi ba nyina wa Mbogo, banzovu muri filime n'abandi. Ni abantu kandi bafite ubumuga buhuriranye. Kuko ushobora kugira ubumuga bumwe bugahura n'ubundi. Reka nguhe urugero, ubu mugenzi wacu uretse ko
ari ikintu kitari cyiza, ariko nanyemerera ntange urugero. Afite ubumuga bwo kutabona, ariko agize gutya akagira ikibazo gituma noneho agira n'ubumuga bwo kutumva. Mu cyongereza handitse mu deaf blind, ni ukuvuga ngo ntiyabonaga, noneho agiye kongeraho n'ubundi bumuga bwo kutumva. Icyo gihe akabagize ubumuga bw'impurirane. Ubwo bwose buraza bukaba mu cyiciro twita ubundi bumuga. Ni ukuvuga ngo ngerageje kubihina, ubumuga buri mu byiciro bitanu: abafite ubumuga bw'ingingo, abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, abafite ubumuga bwo kutabona, abafite ubumuga bwo mu mutwe, n'abafite ubumuga twita ubundi bumuga. Reka tugaruke kwa Epimaki. Epima, muri ibyo byose François avuze, harimo ko iyo umuntu afite ubumuga bukomera cyane cyangwa arushaho kubwumva iyo imbogamizi zitavuyeho. Wowe ugerageje kubivuga ukavugira n'abandi benshi batari hano cyangwa se bafite ubumuga butari ubwo kutabona, ubona abantu bafite ubumuga bakunze guhura n'izihe mbogamizi mu muryango, aho bagenda naho babari? Urakoze. Abantu bafite ubumuga bahura n'ibibazo byinshi n'imbogamizi nyinshi mu muryango, muri communauté, aho bagiye bahereye mu miryango iwabo. Cyane cyane imbogamizi ya mbere ni uguhezwa. Guhezwa yaba ari mu muryango iwabo, niba ari umwana ufite ubumuga, wenda ntange urugero wenda ku bumuga bwo kutabona, niba ari umwana ufite ubumuga bwo kutabona, akaba ari wa muntu, yaba umwana cyangwa se umuntu mukuru, udashobora guhabwa agaciro nk'undi mwana wese uri mu rugo. Ni mu rugo rurimo abana 5, hari n'ubwo usanga babara ngo runo rugo ngo dufitemo abana 4, ngo n'undi umwe. Aho ngaho babigerageza kuko ari nabo batamuvuga, ariko abagerageje bavuga ngo dufite abana 4, ngo n'undi umwe wakamuga, ngo utareba cyangwa w'impumyi, cyangwa nakakandi kandi nuba ngo nibura baba bapfuye kugerageza nabo kantu base nibura bakagaragaje, ubwo nabo bahiza mu gikari ntibagaragare, bwose bakumva ni ipfunwe bafite mu muryango. Icyo ni cyambere mvuze, guhezwa. Noneho rero indi mbogamizi noneho ni ukutumvwa, kuko guhezwa ni kimwe ariko no gutumvwa ni ikindi. Kuko niba umuntu ari mu muryango, hari ibyifuzo, hari inkenerwa abakeneye nk'umuntu wese uri mu muryango nk'abandi. Rero hari ubw'icyifuzo cye cyangwa se ibintu akenewe, mbese atajya mu murongo nk'uw'abandi. Niba ari yakeneye, mu gihe babara iby'abandi, we ntibase naho bamubara, ntiyumvwe. Niba n'icyifuzo cyangwa se niba n'igitekerezo afite cyanagira umuryango akamaro, icyo ntibacyumve nk'igitekerezo cyagira umuryango akamaro. So nkawe cyakuvamo ni igiki? Ikindi ni ukudahabwa umwanya wo kugaragaza ubushobozi bwe, kuko nubwo abafite ubumuga, ariko nibura hari ubushobozi runaka nubwo wanabwita bukeya, uretse ko unasesengura ushobora gusanga atari buke, ariko na bwa bundi wakwita ko bukeya bufite icyo bwamara mu muryango. Rero hari igihe adahabwa n'uwo mwanya wo kugaragaza bwa bushobozi bwe afite, nawe ngo agire uruhare agira cyangwa atanga nk'abandi bantu bose bagize umuryango. Izo ni ingero nke ntanze, mu ngero nyinshi nshobora kurondora. Hanyuma hari ibyo uvuze ariko biza gutuma umuntu udukurikiye ashobora kuba atazi neza cyangwa ubwa mbere akumvise. Ubundi mu bisanzwe ukora iki? Njyewe ndi umufashamyumvire mu muryango witwa Nidoro. Warize se? Narize. Warize wize kugera hehe? Nize amashuri abanza, niga amashuri yisumbuye, niga na kaminuza kugera mu cyiciro cya 2 cyitwa lisansi. Uyiga utareba? Nyiga ntareba. Okay, utabona? Kandi nigana n'abantu wigana n'abantu babona. Ufite gitari, turagira ngo uyu munsi hatagira umuntu ataza kugira ukeka ko waje kwifotorezaho. Twe dutekereza ikindi turi buganireho. Egura gitari yawe, hanyuma urebe akaririmbo kamwe wumva duteguriye muri uyu mwanya, ukadukubitireho tuze dukomeze tuganira. Hari akaririmbo nahimbiye umubyeyi wanyibarutse, mushimira n'iki bintu nk'ibyo ngibyo, urako narimbaho agace gatoya. Katekura rwose nta kibazo. Mubyeyi mwiza mama wa
wambyaye reka ngushimire we kubw'urukundo wanyeretse ukampa uburere bwiza wanyibarutse ubabaye cyane unyitaho bikwiye none uyu munsi mubyeyi mwiza mbaye umugabo imvune n'umubabaro wagize kubera njyewe ukanarara utanagohetse ubabaye cyane ndabizirikana niyo mpamvu nafashe inanga ngo ngushimire shimirwa cyane ukomerwa amashyi ugirizwa impundu ubutwari ni muwe wagize wowe nyakubyara mu maso yawe ndetse no mu maboko yawe atemba urukundo ntabwo nkesha ubuzima mfite kugeza uyu munsi mubyeyi wanjye uri mutarutwa urakoze cyane Pimaki. Iyo ndirimbo ntekereza ko umuntu wese uyumva ari umubyeyi cyangwa se ari umwana kuko twese tuba dufite aho twavuye hari icyo ivuze kandi kuri we. Ndumva rero mu kuganira tukomeza kugenda tuvuga ibyo twunguranaho turavuga ngo umuntu ufite ubumuga aramutse ahawe ibikenewe yakora ibirenze uko tubyumva. Hari imvugo cyangwa principe mukunze kugaragaza ngovuga ngo kuba umuntu afite ubumuga ntibivuze ko adashoboye cyangwa se mu cyongereza makoresha ivuga ngo disability is not inability. Ngarutse ku ruhande rwanyu mushatse kuvuga iki umuntu yakuramo iri somo? Urakoze cyane ngira ngo ni imvugo ikunze gukoreshwa na bantu bafite ubumuga iyo bakora ubuvugizi. Iri mu magambo y'icyongereza avuga ngo disability is not inability, bishatse kuvuga ngo kuba ufite ubumuga ntibishatse kuvuga ko ntacyo umaze. Uhereye yenda ndaguha nk'ingero nk'ebyiri eshatu kugira ngo wumve uburyo abantu bafite ubumuga bamwe bagiye babirangirire ku isi ndetse na hano mu Rwanda. Ufashe urugero uzi nk'abacuranzi bitwa ba Steve Wonder. Hano abacuranzi bazwi bubashywe ku rwego rw'isi. Ufashe nka hano mu Rwanda ngira ngo uzi nk'umugabo witwa Dr. James Ndahiro. Musi ni umuyobozi wa CSS, ni umwe mu bantu b'economiste muri iki gihugu bubashywe b'abanyabwenge bazwi no ku rwego rw'isi. Ubwo si we wenyine mvuze n'abandi. Ndaguha urugero mpereye ku rugero yenda rw'abantu bafite ubumuga bwo kutavuga bwo kutabona kugira ngo wumve noneho tubishyire muri context y'ikinyarwanda. Aho mu Rwanda umuntu agira gutyo ugasanga umwana yagiye yaravutse mu muryango byabe ni mugenzi wanjye Pimaki yavugaga. Mugabo agashinga icuma akavuga ati giyewe afite abana 4 na kamuga kamwe, kuvuga ngo we ntabwo amubara nk'umwana. Bariya bagabo naguhayeho urugero babiri kugira ngo bagire aho bageze nuko baherekejwe kugira ngo bavemo abagabo uyu munsi n'abagabo bakomeye. Iyi mvugo rero disability is not inability ishatse kuvuga ko kugira ubumuga atari ukuvuga ko ushoboye, natwe turashoboye. Ndetse hari n'abarenzaho bakavuga ngo my ability is stronger than my ability. No, my ability is stronger than my disability. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo umuntu umukuriyeho imbogamizi hanyuma akabasha gukora ibyo akora, abantu bafite ubumuga batanga umusaruro ndetse rimwe na rimwe unarenze n'uwo abantu badafite ubumuga batanga. Reka ngo urugero ngiye ku kazi wacu mu bakozi tugira harimo benshi bafite ubumuga ko ni ikigo cy'abantu bafite ubumuga dukoresha n'abantu bafite ubumuga. Twagize umwe mu bantu bayoboraga projet ni mugenzi wa Epima Karamuzi witwa William mu minsi yashize. Yamanagingaga projet yitwa UNIDEF yaterwaga inkunga n'ikigo cya UN cyitwa UNIDEF kandi afite ubumuga bwo kutabona, kandi yatanze umusaruro mwiza ndetse cyane. Ariko uyu munsi hari abantu benshi ushobora guha ku kazi kandi badafite ubumuga kandi barize nkawe bikabananira.
sibyo Yego. kuko abantu bose tuzi barangije kaminuza ntabwo ari uko bafite ubushobozi bwo kumanaginga projet. ntabwo ariko bimeze kuko nabo habamo uwa mbere hakabamo n'uwa nyuma. Urundi rugero nguha uyu munsi ufashe umunyamakuru umwe hano Hazari ukambwira uti ngaho akira ordre de mission genda ujye mu Buyapani mu nama runaka. Nzi neza ko hari abo byabanza gutonda ndanyura he ndabigenza nte biragenda bite. Ariko experience nabonye nuko kuri kese z'abantu bafite ubumuga ibyo ngibyo birakorwa. Icyo bashatse kuvuga rero niki iyi mvugo ishatse kwereka abantu ko umuntu ufite ubumuga ashobora gutanga umusaruro, ashobora gukora neza, ashobora gutanga umusaruro ndetse unaruta n'abandi bantu badafite ubumuga batanga. Ibyo ni imvugo ikunze gukoreshwa mu buryo bw'ubuvugizi kugira ngo abantu bagerageze kumva ko kugira ubumuga egare kudashobora, kugira ubumuga bingana kudashobora, kugira ngo abantu babone neza ko kugira ubumuga ntaho bihuriye, kubera ko mu bihugu byateye imbere abantu bafite ubumuga barakora kandi nta kibazo bafite. Nanga mu Rwanda ngira ngo wagiye ubibona iyo abantu bafite ubumuga bahawe opportunity barakora kandi bagakora neza. Ngira ngo mvise indirimbo Epima cyatuye mama we ni bangahe twebwe twabashije kubikora tugatura indirimbo ba mama wacu ni bake kandi twese dufite ababyeyi. Yego. Ariko kubera ko hari tara afite, hari ubuhanga afite, byamujemo iyo nganzo bituma ahimba iyo ndirimbo kandi wumva ko ari nziza. So mu magambo make rero disability is not inability, ni ukuvuga ngo kugira ubumuga ntibivuze ko ntacyo ushoboye. Abafite ubumuga barashoboye kandi bashobora gukora n'ibirenze. Hanyuma hari indi mvugo y'ikinyarwanda ntazi ukuntu muri buze kubihuza. Umunyarwanda akavuga ngo akamuga karuta gaturo. Iyo mvugo twavuga ko umunyarwanda aba yirengagije ubushobozi bw'umuntu ufite ubumuga cyangwa iramupfobya cyangwa se icyambere kubimupfobya iramupfobya 100%. Ubwo wenda nagira mubwire n'abantu bakurikiye televiziyo ijambo ubundi kimuga ryavuyeho kandi ryavuye nicyo shaka kuvuga. Ubundi mu kinyarwanda ikimuga ni inkono zishaje. Uzabona abataramavuka ibintu by'ibindi byamenetse biri mu gikari. Kera rero mu myaka ya kera ya mbere ya za independence ubundi byari byemeye ko jewe niba mbyaye umwana ufite ubumuga nshobora kumvikana nawe mumuna wanjye tukumvikana uko umwana ari ishyano ryaguye mu muryango ko ibyiza ari uko twamwica. Ibyo byarabaye mu myaka y'igihumbi kimwe na magana cyenda na 30 na kangahe uzabisoma mu mateka. Uko iminsi yagiye izangira ngo bigeze muri za 60 wagiye wumva ibikorwa by'urukundo bya Padiri Frepo. Uwo mugani rero waciwe n'abantu bageragezaga kudefanda ko uwo mwana nibura atapfa, nibura areke gupfa abeho bagahisha mu gikari mu bindi byamenetse ari byo byitwa ubumuga. Donc nasanga ibindi bimuga mu gikari ariko nibura abeho ku mubyeyi ufite impuhwe. Naho iryo jambo ryaturutse ngo kamuga karuta gaturo. Ariko uyu munsi wa none ubu tugeze ku rwego twavuye mu byo nakwita aho umuntu atafatwaga nk'umuntu tugera aho gufasha abafite ubumuga byari ibikorwa by'urukundo by'abihaye Imana muri iyo myaka. Yego. Nabande yande bigera igihe ubu ngubu noneho nka periode ya nyuma ya genocide 1994 bigera igihe noneho turiho tuvuga ngo it's human rights. Ni uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga. Bya mwana ufite ubumuga ni uburenganzira bwe, ugomba kumujyana mu ishuri nk'abandi bana, ugomba kumuha icyo asabwa nk'undi mwana, ugomba kumwigisha, ugomba kumugaburira, ugomba kumukorera buri kintu cyose. Ni ukuvuga ngo imvugo ya kinyarwanda rero ivuga ngo akamuga karuta gaturo ni imvugo navuga ko hari abayikoresheje yenda basa n'abafite impuhwe ariko uyu munsi itagifite icyo nakwita ireme, nta value ifite. Kuko uyu munsi nimbyara umwana ufite ubumuga ukamwita kamuga, icyambere uzamukora icyo twita stigma, kumutesha agaciro. Amategeko y'u Rwanda arabihana. Tugiye no guhamagara RIB. Nureka kumujyana mu ishuri nk'umubyeyi leta izagukurikirana kandi ubishoboye. Sibyo? So no kuvuga ngo iyi mvugo ya kinyarwanda ivuga ngo kamuga karuta gaturo ni imvugo yenda bavuga ko bayishyizeho hari ikintu bashaka nko guprotectinga ariko umunsi utagifite agaciro, utagifite value, kuko imyaka tugezemo ni imyaka yo kuba umuntu ufite uburenganzira, umuntu ufite ubumuga nk'uburenganzira bwe yemerewe n'amategeko u Rwanda rwasinye ava ku rwego mpuzamahanga akamanuka akagera no kuri za leta ministerielle. Yego. Reka minukire ngaruke kwa Ipima. Mu byumvikana nuko abanyarwanda bashobora kuba bumva hari uburyo bashobora kuba babangamira umuntu ufite ubumuga babishaka cyangwa se batabishaka. Rimwe na rimwe ari ukutamenya
abantu wenda batazi amategeko cyangwa se bakamutesha agaciro umuntu ufite ubumuga batazi ibyo bakoze, niko njye mbyumva. Wowe hari uburyo ubibona ko hari ukuntu mu mikorere y'Abanyarwanda mu mibereho yacu ya buri munsi hari ukuntu umuntu ashobora kuba akandagira uburenganzira bw'umuntu ufite ubumuga wenda atabizi? Ibyo biriho cyane, yaba mu mashuri, yaba mu nzira, yaba mu muryango, ibyo bintu birigaragaza. Nubwo nk'uko nyakubahwa Karangwa yahoze bivuga, hari intambwe yagiye iterwa, kuko kubwo buvugizi bwagiye bukorwa, kubwo kwigishwa mu nzira zitandukanye, wenda hakaba ari buryo imyumvire yagiye ihinduka, ariko still icyo kibazo kiracyahari. Mfatiye nko mu miryango, urabona umubyeyi ashobora kubona umwana we ufite ubumuga bw'ingingo, naho mfashe urugero, akabona umwana ari mu rusange rw'abandi bana, ari kumwe n'abandi bana. Urabizi abana iyo bizihiwe bajya gutera agapira bagakina, naho umwana we rero yafashwe n'ibineza neza, nubwo afite ubumuga bw'ingingo, ariko ashatse no kujya kwiyunga ku bandi bana ngo bafatanye gutera agapira. None umubyeyi akaba araje ugasanga wenda afashe nk'aho mwana amubwiye amagambo mabi, wenda ashobora no kumukomeretsa ku mutima, cyangwa se akaba yafata n'umunyafurika yamukubita ati ariko wakana we wakagora igihe ibi n'ibi, ntabwo uzi ko ufite wamugaye akaguru, ntabwo uzi ko urakamuga, ati nk'ubwo bakavunnye na gake wabashaga gucumbagiraho kagacika. Mu by'ukuri wa mwana afite ibineza neza byo kuba yakwikura ashaka kuva mu irungu. Ubundi iyo umuntu afite ubumuga ntihagire abantu bamwegera, ntibone mu bandi, ubwabyo byonyine birahagije gutuma nawe ubwe yitera icyizere. Aho ni ku mubyeyi, urumva wa mwana aramupfobeje, ari kumubuza umutekano, ari kumubuza uburenganzira bwe bwo kujya kwidagadura hamwe n'abandi bantu. Icyo ni kimwe. Noneho bishobora kugera no mu kazi, noneho sibyo, no mu kazi nshobora kuba mfite akazi, ariko ugasanga hari uburyo niba turi kumwe n'abandi bantu mu kazi, hari uburyo batanyumva, batumva neza, nubwo bambona nk'umuntu uri mu kazi, ariko ntibatuma ibyo twita performance mu ndimi z'amahanga, ndetse kuba wagira umusaruro unagira umusaruro ntanga, ntibatume nkora ku buryo bunyoroheye, nirekuye, ntibanyorohereze. Mu by'ukuri wenda bavuga ngo hari ubwo babikora bavuga ngo reka biye kumvuna, ariko burya baba bambangamiye, kuko mfite uburenganzira bwo cya kintu bita kwishyira nkizana, kandi ngakora uko numva mbyumva mu mutwe ko nagombye gukora ibintu nk'uko nawe ukora ikintu bigendanye n'uko byumva ko wagombye kugikora. Aho ngaho rero bigatuma nsa naho mbaye ferme, bikambera bariyeri yo kudakora ibyo ngomba gukora. Wenda rimwe na rimwe banatekereza ko barimo barandinda kuvunika, ntibashaka kumvunika, bashaka kunyorohereza kwa. Ariko noneho ngewe ndimo nabangamirwa, ntibanatuma bwa bushobozi bwanyu mugaragaza nk'uko mufite. Sawa, urakoze cyane. Reka tubwire abantu dukurikiye ko umurongo washaka koherezaho ubutumwa ari 0782464339 niyo nimero turi gukoresha muri uyu mwanya. Dusabe abari ku buhanga bw'ibyuma baze kwibahereza kugira ngo muyibone, ariko abasanzwe bayifite mushaka gutangira kohereza ubutumwa bwanyu kuri iyo nimero kugira ngo tuze kubusangiza abandi. Epimaki, tukiri kuri icyo kibazo, hari ukuntu umuntu ashobora kuba, wenda dufata urugero rw'umuntu ufite ikibazo cyo kutabona, umuntu akaba ari mu muhanda ari kugenda, ariko abantu bamubona ukabona barasa naho bamwitaza, bakajya kure cyane bati mwigireyo ntabona. Iyo abyumvise wawe yumva ameze ati? Abwo biriya ni n'agahinda gakomeye, kuko uhita wibaza niba uri igisimba cyangwa uri icyorezo kije mu bantu. Nubwo koko wenda bigaragara yuko hari impinduka nkeya zigenda zibaho, ariko nibyo nakomeje kuvuga, kwigisha no guhozaho. Ariko ni ukuvuga ngo icyo kintu kiriho, ushobora no kugira no mu modoka, uretse no mu nzira. No mu modoka wajya kwicara, ukabona aho ugiye kwicara, urabona intebe ziba zifite nk'ebyiri cyangwa eshatu, ukabona umuntu yahise yimuka akajya kwicara ahandi. Ni ikibazo. Utayibaza se uyu muntu ndamunukira
kandi urabizi ko wavuye mu rugo hose wenda witeye n'agaparofile murahumura ariko wajya kwicara ukabona umuntu arakwitaje akajya hirya wenda ntibyambaye ko ndabizi bibaho bivuze yuko rero iryo n'iryahezwa rikiriho ni kwa kubangamira umuntu ufite ubumuga, ni kwa kumuheza, ni kwa kutamwumva, ni kwa kudatuma nawe yibona mu muryango. Hanyuma rero turakomeza ikiganiro cyacu tubabwire ko ari ikiganiro turi kugenda dusesengura ingingo ivuga ngo umuntu ufite ubumuga aramutse ahawe ibikenewe yakora ibirenze ibyo dutekereza. Tubutse ko turi hamwe n'abatumirwa batandukanye kandi bose bagiye bagira ibyo bavuga kuri ingingo, namwe tukavuga ngo umwanya wanyu ubuhari tugasesengura ariko dusangira n'ibitekerezo. Hari umuntu rero wohereje ubutumwa bwa mbere yitwa Rujeni ari Kayonza, yavuze ngo Epimake ndamukunda, gusa leta y'u Rwanda Imana igiye umugisha kubwo gutekereza abantu bafite ubumuga. Avuze ngo asuhuze madamu we, murakoze cyane Epimake ngo nutaha usuhuze madamu. Hari undi wohereje ubutumwa aravuga ngo BTN turabakunda cyane, icyo kiganiro duhora tugikurikira kandi kidufitiye umumaro. Urakoze cyane nawe, ari nako tugende twakira n'abandi. Nawe niba ufite ubutumwa ubwohereze mu kanya turaza kureba niba twabusangiza abandi. Reka ngaruke kwa Karangwa François Xavier. Iyo murebye mubona abantu bafite ubumuga baba bakeneye iki ku bantu babegereye? Iyo icyo gihe tuvuze ababyeyi, abaturanyi, abo bigana, icyo bakeneye ni iki muri rusange? So urakoze cyane. Ubundi umuntu ufite ubumuga icyo akeneye ku muntu umwegereye, yabo bakorana, yaba umubyeyi, yaba umuvandimwe, yaba madamu nka madamu wa Epimake, ni ukumwegera kugira ngo amufashe gukura imbogamizi. Utangiye mbabwira ko iyo umuntu afite ubumuga ariko ubumuga bukaba nta mbogamizi zihura nabwo, ntabwo abasha kumva ko afite ubumuga. Niba ari umubyeyi, urugero nibo naheraho, ku mubyeyi ufite umwana, wabyaye umwana ufite ubumuga, icyambere asabwa no kumukunda nkuko akunda abandi bantu. Yewe ndetse byaba na ngombwa akarenzaho, kuko we afite icyo nakwita special needs. Icya kabiri ni ukumumenyera uburezi, kubera ko kugira ngo umuntu ufite ubumuga azaba umugabo azagira icyavamo, icyangombwa ni uko yiga. Yaba afite ubumuga bwo kutabona akaba yakwiga gusoma no kwandika, bakaba yakoresha braille, akaba yakoresha JAWS programs zimwe zishyirwa mu makompyuta. Ndetse yanakura agakomeza akamukurikirana nk'umubyeyi kugira ngo akomeze amufashe gukura imbogamizi mu baturanyi. Icyambere ni ukwirinda ikintu cyitwa kato, kubera ko buri uhuye na Epimake ariho atambuka ukamubwira ngo dore yampumye yarongoye umugore mwiza, urwo ni urugero ntanze. Kuri Epimake aba yumva ikintu cyitwa ihezwa n'akato. Ubundi kucyari we utari wemerewe gukora ubukwe nk'abandi, sibyo? Kuki ari utaruke kugira umugore mwiza, kugira umugore mwiza nk'abandi. Ariko iyo abantu bamaze kubyumva, ntibabe bakiguha akato, ntibabe bakigukorera stigma, bakaba uri mu buzima busanzwe mwaramenyeranye, ahasigaye bakagufasha gukomeza ubuzima, ibindi birakomeza. Yego. Abo mwigana bakamenya ko ari besoin specifique runaka ukeneye, hanyuma bakayitwararika. Icyangombwa ni ugukuraho iryo hezwa n'akato. Icya kabiri ni ugufatanya mu rugendo kugira ngo abantu babashe gukuraho imbogamizi, hanyuma noneho umuntu yenjoyinga ubuzima cyangwa we mu buzima atumva imbogamizi. Urakoze cyane. Reka twakira abantu nka babiri kuri telefone twumve ko badukurikira kandi bashaka kuduha ibitekerezo, hanyuma turagaruka Epimake yongera kuducurangira nibura akaririmbo kamwe yaducurangira k'umubyeyi, twumve agakurikiraho wari bugature. Nta wamenya afite ko yatekereje buriya. Niba rero uri ku murongo ushobora kuduhamagara tukakwakira. Tukwibutse ko ikiganiro cyacu ari ukuri kuriho, kikaba ari ikiganiro kigaruka ku buzima bw'abantu mu muryango ndetse naho bari hirya no hino. Ikiganiro dukora ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo uruganda rwitwa Rwanda Special Materials. Tubashimira cyane. BTN TV, alo, yego. Tumeze neza. Urinde uherereye hehe? Kanombe. Yego. Turakumva, tanga ubutumwa bwawe. Nyine ngiye mfite umwana ubana n'ubumuga. Ariko yego, nta bushobozi mfite. Ntabwo umwana wanjye abasha kwitamika, ntabwo abasha kugira ikintu na kimwe yabasha kuba yakora. Noneho dufashe nimero yawe
turaza kugira icyo tubikuraho, bashaka kuguhamagara bakagufasha gukora ubuvugizi. ariko ababyeyi banjye babambwira ngo nta kibazo turaza kukumva. Arakoze cyane. Uyu nguyu aherereye i Kanombe. Ugira umugoroba mwiza. ngo nzamujyane ngo kwase. Urumva harimo cya kintu mwavuga cyihezwa. Nyuma hano waroheje ubutumwa avuga ngo mwiriwe, nitwa Umutesi Brandine ndi Nyabihu. Abantu babana n'ubumuga, tuvuga abantu bafite ubumuga, ni abantu nk'abandi barashoboye. Urakoze cyane Brandine. Reka twumve uyu nguyu nawe icyo atubwira, twumve naho hari. BTN TV, allo allo allo. Igihe atavuze. Undi nawe yohereje ubutumwa avuze ngo murakoze muraho BTN, ni Rosine Rwamagana. No uwo muhanzi niwe waririmbye iriya ndirimbo isu bigenze ute? Oya, ntabwo ari wayirimbye, cyakora n'uwayirimbye nawe ntabona. Tubikubwire. BTN TV, allo. Yagiye. Yohereje ubutumwa ati BTN ni Berson kumukamira, ubwo ni za Rubavu, ati suhuza ndayisaba cyane, turamukunda. Urakoze cyane. Uyu nawe yohereje ubutumwa ati nitwa Muhizi ndi Gicumbi, nuko muko mu byaro abafite ubumuga barabaheza pe. Leta y'u Rwanda ikomeze ibiteho. Murakoze cyane. Reka twumve uyu nguyu. BTN TV, allo allo. Wiriwe, gerageza kuzamura ijwi ryawe tukumve. Allo, uzamura ijwi ryawe tukumve. Wiriwe neza? Okay, ntabwo turi kukumva, uragerageza kuvuga cyane. Ubutumwa ni bwinshi cyane kugira ngo tuze kumva. Ndayisaba nibura hari ubutumwa dusomye. Yavuze ngo Karangwa ko hari nk'uwonzi wavukanye ubwo kutabyuka kandi n'umubyeyi we ntamwiteho, nkaho mwamufasha iki? Ubwo turaza gufata nimero ye, mushaka kumubona nyuma. Twumve uyu nguyu nawe icyo atubwira. BTN TV, allo. Wiriwe, urinde uherereye he? Urinde uherereye hehe? Oh la la. Aha, bigaragara ko we atarakurikiye Epimaki. Turagira ngo noneho, ariko hari undi muntu waruhamagaye, reka twe kumwirengagiza. BTN TV, allo. Uraho cyane. Amakuru ni meza. Urinde uri hehe? Nereye Kayonza na Epimaki tumwemera cyane. Murakoze. Kandi umuntu wese ubana n'ubumuga arashoboye, turateze. Urakoze cyane. Uyu nguyu ari Kayonza. Yavuze ngo yitwa Divine, ndasuhuza Epimaki. Hanyuma yavuze ati nitwa Valentin Dusabe. Iyo urebye usanga hari intambwe yatewe mu iterambere ry'umuntu ufite ubumuga, ariko usanga hakiri hezwa nko mu mirimo, mu burezi n'ahandi, kandi ikibazo usanga gishingiye ku myumvire y'abadashoboye ko badashoboye. Ese hari guteganywa iki cyangwa harakorwa iki? Ubwo muraza kugidusubiza. BTN TV, allo. Yego. Ninde? Ivete, urahagana hehe? Uri Kiramuruzi. Ngaho tubwire igitekerezo cyawe. Tubwire igitekerezo cyawe. uwo muntu yambaye neza pe. Urakoze cyane. Icyo abonye yaravuze ati uwo muntu yambaye neza. Ipima, ngaho tubwire akaririmbo wumva utekereza kugira ngo tuze gusa naho tugana ku musozo, kuko umwanya wacu ni mukeya. Mukeya. Nyuma kandi gace gato k'indi ndirimbo yitwa Ifaranga. Sinjye wa mbere uririmbye, nta nubwo ni n'uwa nyuma, hirya no hino ku isi ryaravuze riravugiriza, abantu bararyimbitse utarifite ntacyo ubura icyo, aho rigeze baraceceka rigategeka. Aha ndavuga ifaranga, benshi bararishima abandi bakarisingiza, harimo n'abarivuma, oya tumaze abantu we
yasenye ingo zacu yanga gutaha iwacu mana dutabare mu buretwa bw'ifaranga umva intambara hirya hino ibitwaro bya kirimbuzi abavandimwe barahigana barashaka ifaranga we abana n'abababyara ntibakivuga rumwe amagereza ubu yaruzuye bazira amafaranga benshi bararishima abandi bakarisingiza hariho n'abarivuma ngo yatumazeho abantu we yasenye ingo zacu yanga gutaha iwacu mana dutabare uburetwa bw'ifaranga. urakoze cyane ariko epimake hari ikibazo bari wite bambaza indirimbo zawe abantu bazishatse bazibona bate? Indirimbo zanjye wazishaka ashobora kumpamagara tukavugana uburyo zamugeraho ariko ku bafite telefone izi ngizi zishobora kuba zifite internet bashobora kujya kuri YouTube akandikamo amazina yanjye Ndayisaba Epimake TV Ndayisaba Epimake TV yarangiza akahafungura indirimbo zanjye zose azibonaho. Hari n'ibindi bintu ndateguye nzajya nshyiraho bitari indirimbo gusa kandi bifitiye abantu. Reka dukomeze, reka tugaruke muri studio ubwo abantu bagushaka bashaka gusanga indirimbo zawe kuri YouTube ziraho. Sawa, urakoze cyane. Reka tugaruke duse naho tugana ku musozo. Ubutumwa bwo ni bwinshi kandi murabona ko abantu bari kugenda bahamagara abandi batwereza ubutumwa, ariko umuntu ashaka kwibaza ngo uru rugamba rwo gukemura ibibazo no gukuraho inzitizi ku muntu ufite ubumuga ninde ukwiye kurugiramo uruhare? Ese abantu n'inzego zitandukanye yego turavuga abantu b'abanyamadini tukavuga itangazamakuru amashuri n'abandi nk'abo mwumva bakora iki byakorwa bite? Urakoze cyane. Icyambere navuga uru ni urugamba runini rudasaba umuntu umwe, ntabwo rusaba abantu bafite ubumuga gusa ngo rureke abandi banyarwanda kuko ni ikintu usanga muri sekiteri zose z'ubuzima. Ni urugamba rero buri muntu wese akwiriye kugiramo uruhare, byumvikane neza abantu bafite ubumuga nibo bagomba tangira nibo bagomba kugira uruhare runini. Abayobozi mu nzego zose bakagiramo uruhare. Iyo mvuze abayobozi ndavuga kuva ku rwego rw'igihugu kumanuka kugera kwa mudugudu kuko niho ubuyobozi buhera. Amadini akabigiramo uruhare. Padiri najya kwigisha akigisha ntavuga impumyi kera uko babivugaga, pasiteri akabyigisha. Muzi ko abanyarwanda 95% twese tugira amadini tubamo kandi twubaha abashumba n'abapadiri bacu. Ni ukuvuga ngo ibyo bazatubuza tuzabyemera. Icyo gihe cyitwa stigma kizaba kivuyeho. Hanyuma mu buryo bw'imikorere n'aho abantu bahurira nabo, ngira ngo nujya nko muri transport urabona ko basigaye haza amabisi yorohereza abantu bafite ubumuga. Nugera ubone ko hari umwanya w'umuntu ufite ubumuga. Nujya kwa muganga uzasanga parking z'abantu bafite ubumuga. Wo kuhaparika ngo undi naza yagize ubumuga abura haparika. Donc ku buryo buri muntu wese mucyo akora mu kazi ashinzwe, uhereye ku bayobozi, uhereye ku bavuga rikijyana, ukaza kuba afite ubumuga nyirizina, ukaza mu baterankunga muri za programu zibaba bubatse ku buryo hagaragaramo programu igice kigenewe abantu bafite ubumuga. Ibyo bintu nitubihuza hamwe no gukuraho akato nihezwa, ruzaba ari urugamba rero rugenda rugana ku musozo. Kuko ubu navuga ngo ndanashimaho bigeze kuko uhereye kuva kera uko byari bimeze ntabwo byari byiza, ariko nibura urabona ko bigenda biba byiza. Ngira ngo televiziyo Rwanda igitangira ntabwo ari kubona umuntu ufite ubumuga waje kuvugira abandi bantu bafite ubumuga, ariko burabikoze kuri BTN, ejo indi televiziyo izabikora. Donc iyi ni etape nziza iri igenda ikugaragariza ko kubahiriza uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga, kwerekana ko kugira ubumuga atari ko kuba ntacyo ushoboye, ni ikintu cyiza kiriho gitera imbere ku buryo nibikomeza gutya uru rugamba buri muntu wese akarugiramo uruhare bizageraho bitugeza. Reka duse nawe dusoza. Ariko mu gusoza uyu mwanya hari abantu dukurikiye bakavuga bati nkuri watangiye mbere akavuga ati mfite umwana bimeze gutya, uyu munsi hari umuntu ukeneye ubufasha nko mu rwego muhagarariye yahamagara kuri nimero?
urakoze agenda namuha nimero yanjye personnellement mwayitanga 0788 uretse ko uyu nguyu we ufite ikibazo cy'umwana nimero ndayitwara kuko twayanditse hari n'abandi bashaka kutwohereza turaza kura nimero twaziba kugira ngo icyambere no kubanza kumva ikibazo giteye gute kuko hari usanga ari n'ikibazo ashobora kujya mu ishuri nimusubize mu musubiramo ya nimero yanyu kugira ngo 0788 16 yego yaba ari tubasha guha service mu byo twe dukora tukabimukorera ndetse yaba tutabasha no kubikora ariko twamurinkinga n'abandi kuko hari abandi bafatanya bikorwa bagiye batandukanye bakorera muri domaine yacu umuntu akaba yamuhuza nabo kugira ngo bagire icyo bamufasha. Reka dusoze nshimire bwana Karangwa François Saveri akaba ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda. Nongere kandi nshimire Epimaki Ndayisaba akaba ari inshuti yacu ya hafi akaba umucuranzi akaba umuntu ufite ubumuga bwo kutabona ariko umuhanga cyane kandi mumukunda muri benshi. Rero namwe muri iki kiganiro ndi Jean de Dieu Byukusenge. Reka tubabwire ngo naho gutaha.